amahirwe nageze Kigali ariko nahageze ndaye mu nzira iminsi 13 naje namaguru amaguru yari yarabyimbye umusatsi waracuramye ubwo ndaza ku munsi wa 13 nari ngeze ahantu biti kabuga ikabuga ya Kigali hari ahantu gare yahoze pfu numva hari abantu bahamagara ngabantu ngo bagiye ngo 19 ngo bayagera 15 bakagiremera ngo nimuze tugende ubwo nibwo natambutse njya mu modoka nta mafaranga mfite ariko numvaga baduhamagariye kudutwarira ubuntu numva ndishimye ndanezuru ndavuga ariko abantu b'Imana baracyariho boka byara cyo giye simana waruye ubwo barakomeza baranjyana tugeze 19 cyacyana kiracyarimo ni kiracyarimo kumurindi cyacyana kiracyarimo ni kiracyarimo turakomeza mukuru wanjye mukumubona nirukanye ngo muyambire aranyitaza polisi yaje mukuru wanjye kihagase mukuru wanjye arangije abwira polisi ngo ngiye ngo ndi marine nabwo narinzi cyari cyo mita mbabwira narambeshyeye nerekana ikarita y'ishuri ni ngiye ndi umunyarwanda nimvuka mu Rwanda ninjye nago ndi uwo muri mari ndashima imana nubwo bankubise nago napfuye nahafungiwe amezi 6 ku munsi bankubitaga inkoni 60 ntabwo wigeze wisobanura uvuge kuri n'umunyeshuri burya ikintu gisobanura umuntu n'ubuzima arimo natangiye kuvugana n'imana mu mwaka 2007 imana ikanganiriza ikavugana nanjye nkumva yuko ivuze nkahanurira umuntu yuko azava muri gereza agataha undi namuhanurira ngo ejo bazagukubita bakwici yakubitwa gapfa kuko baragukubitaga satani nakurekure topa la sala bini manga yasika ukomeze kubagurira imbago ele jele boya kuta ukom yesu we reka tugushimire wakomeje gukurikirana ibiganiro bya Vision TV by'umwihariko reka dushimire abantu bagenda baduhereza ibitekerezo umunsi ku munsi ari abaduhereza ibitekerezo banyuze ku nkuru tugenda dukora munsi mu mwanya wahariwe gutangamo ibitekerezo wa comment cyangwa se ari abaduhereza ibitekerezo binyuze kuri nomero zacu za telefone tuba twaratanze reka tubashimire muri abantu beza babagabo kubitekerezo byiza mugiye namuduhereza reka tugushimire rero aho uri hose udukurikiranye waba ubabaye tukubwira ngo wihangane ubuzima ni kubumera ubuzima uyu munsi bari bwiza ejo bukaba bubi ubuzima ni impinduka ya buri munsi ariko mbere na mbere kubizera imana bizera ko isani isaha imana igende bahindura ubuzima cyangwa se ikanabarinda reka tukubwira ngo wihangane udukurikira urwaye uri mu bitaro se uri mu rugo abantu benshi bagiye bafite agahinda mu buryo butandukanye tubabwire ngo mwihangane kandi n'ukuri tuzi neza ko ibintu bishobora kurangira reka nakire umuntu turi kumwe nge nitwa Ismail Kayishema ntabagenda n'abataziranye niyo mpamvu tuba dusaba kwibwirana kugira ngo nabadukurikiye babashe kumenya umuntu agiye kuduhereza ubuhamya reka tumuhe ikaze murakoze amazina nitwa Nseka nabo Aroni umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana ubu tuvugana kakanya ncumbitse mu mujyi wa Kigali hazwi nko mu murenge wa Jabana kagari ka Kabuye ariko mvuka I Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba niho mvuka mu murenge wa Gatunda kera hahoze ari akarere ka Muvumba navutse muri 89 mvuka mu buryo busa naho bugoranye ariko na buryo bugorana cyane yuko byose ari Imana iba yabipanze kandi nabizi nyimara kuvuka muri 89 mama mbyara yisapfa akimara gupfa biba ngombwa yuko ntabwo nigeze nonka cyangwa nshyikira moko yibere ariko Imana yabanye nanjye sigarana na bashiki banjye bagera muri babiri na mukuru wanjye umwe bashiki banjye banyitaho kuko mama yari amaze gupfa
papa we yahise ashaka undi mugore wa kabiri bakajya banongisha ikintu bitwa amahenehene cyangwa amata y'ihene harabavuga ngo yitwa namashunushuno nago mbizi icyo nzi nuko ari amahenehene niyo nanyoye kandi ndashimira imana yuko yanyujije rimwe na rimwe bakajya bajye no kuyashaka ugasanga bagarutse nayo bafite bababaza nese byagenze bite ni hene bakamaga ngo yateye imigeri bituma amahenehene tutayabona bakazana dukeye icyo gihe muri uwo mwaka tugeze mu mwaka 2000 gatoya haje no gutera inzara inzara ikomeye inzara yateye mu mutara murayizi mu mwaka 2000 hateye inzara kugeza ku rwego rw'uko abantu baryaga inguri z'insina abandi bakarya inguri z'amateke icyo gihe rero naje gukubitana n'indwara ikomeye cyane yitwa bwaki bwakiranzengereza bikomotse ku mibereho mibi ku mirire mibi ariko nubwo narwaye bwa kimana yarandinze musatsi uracurama bashiki banje bakajya bajya kuncira incuro bajya guca incuro aho kugira ngo bahembe ibyo bakoreye bakabahemba icyo bita ibivuzo cyangwa ibiteri bya bindi bisigara hasi mu bushera cyangwa se mu kigaje n'imbetezi bakabaha nk'ingemeri zabyo bakazizana zuzuye ariko bakazana ari imwe bayihageza nkayirya mbirya bwa mbere mbirya bwa kabiri nangira kumva mbese bimbihiye nangira kumva nabyo nshaka nangira kumva mbese ndabyanga nk'uko umuntu azino ku kintu bagatangira baratangira baravuga ati rero uyu muhungu ubwo atangiye kwanga ibivuzo kandi ari ryo funguro tubona reka duhindura uburyo bakajya bajya kugura isukari kera bayitaga sukari guru udusukari twutubuye bakadushyira muri bya bivuzo hanyuma bya bivuzo bikaryoherera kugira ngo nze kubona ukuntu mbirye ubyibuke ndwaye bwaki asubwo muvandi barayikizaga cyangwa barayongeraga nguko rero imibereho yanjye nuko nguko yaje kuguma gutyo bashiki banje babona ibivuzo nanone nangiye kubyanga kuko numvaga binashariye biza gutuma bajya gushaka abagabo bansize mu nzu nge nago nari nzi ko umuntu ashaka nijoro nago nari nzi ko umuntu ashaka nijoro banaye mu nzu baragenda nkagira ngo baragaruka kumbi ngo bashatse icyo gihe ntabwo umwabanaga na papa wanyu n'uwo mukaso nabwo twabanaga kuko intambara ikimara kurangira jenoside ikimara kurangira bari barahungiye ahantu hitwa muri shangasha muri za byumba hanyuma mukuru wacu aza abonye imibereho twari turimo niko guhita dutandukanya na mukadata ngo tujye hehe tujye mu mutara n'ubundi twari dusanzwe twaravutse kugira ngo twishakikire imibereho yacu tugezeyo uwo mwaka 2000 hari mwigabana ry'amasambu nibwo nahuye n'ibyo bibazo nababwiraga mukuru wanje aza kugira amahirwe haduka umushinga bitakaritasi no mushinga abanyagaturika uza kumufasha kugira ngo asubire ku ishuri kuko intambara yateye ya asoje gukora ikizamini cya leta ajya kwiga hano hitwa kuretepu kurekore paruwasi donya rurema naho ngaho mu mutara aragenda ariga badusiga mu nzu n'ababashiki banje nibwo banaye mu nzu ha handi nababwiye bajya kwishakira nanyatsigara mu nzu ngenyine bagiye gushaka mu ijoro rimwe ari babiri bagiye gushaka mu ijoro rimwe ari babiri bansiga mu nzu oya bashatse ko bagaba batandukanye ariko bagendera iryo joro rimwe niba barabitekerereje rimwe niba byaragenze gute muroko muntu uri kundeba nago mbizi hanyuma mukuru wanjye ubwo yari ari ku ishuri nanjye ndi mu nzu ngenyine ubwo icyo gihe nibwo nabonaga abavandimwe banshakira ifuku baturutse hirya ku ruhande bakanzanira ifuku uwishe ifuku wese aroni ubwo icyo gihe bayiguraga igiceri cya 20 naba nanaye afite bakayimera ubuntu yafuku nzi kuyibaga rwose ifuku nkayibaga neza nkamanza nkayitwika nkayibabura nkayikuraho uruhu ubundi nkarya ni ubwo bunyamaswa bwita ifuku bwitwa ifuku nibwo bwanunze ndashimira imana yuko imana igitungisha umuntu ifuku haleluya
nukuri ndashima imana iyo nibutse ahana imana yankuye iyo nibutse aha ubu ngo bahane nyicaje nubwo nta muntu unyurwa naho ari bitewe n'imibereho afite ariko ndashima imana birakwiye kubarokore birakwiye ku bantu bakiriye Kristo Yesu yuko bakira ubuzima bwaho bari bakaburagiza imana ubwo rero muri uwo mwaka naje gufatwa numwe mu bakorana bushake bo muri paruwasi ya Nyarurema kuko ari bo bafashaga na mukuru wanjye ajya kundera anderana n'abana be niga ku buryo butoroshye anangiza primeri primeri ndayiga mba numuhanga wagira ngo hari abana barwaye bwa kibagira ubwenge bwinshi simbizi rwose nkajya ntsinda nange bikanyobera ariko imana ikanyereka yuko iri kumwe nange andiga igiye kiragera njya no muri secondaire secondaire nyiga ahantu bita cyondo cyondo ni mu murenge wa Kiyombe aho ngo mu murenge wa Kiyombe nibwo hobwo nahavuye ngiye ku class njya ahantu hitwa ibungwe muri Burera nunzwe no donc bandihirira biturutse mu isambu bahaye mukuru wanje kubufatanye bwa Caritas na leta ariko mukuru wanje asoje kwiga secondaire isambu yahise yigurisha kandi Caritas yari yaravuze ko yasambu ari yizagituma niga nkagira n'imibereho n'umuntu wese wahingaga iyo sambu andera yayihingaga kubwa inyungu ari bukuremo kugira ngo abone support cyangwa se abone ubundi bufasha ubwo mukuru wanje asoje kwiga yasambu abarayigurishije asoje kuyigurisha bama makuru yuko yayigurishije bituma intanda twari dufite ibungwe muri Burera narahize abadukurikirana wenda mwahize murabi muranzi bituma intanda mbwira ngo taha ugende uzana amafaranga y'ishuri dore igihe umaze utishyura ni kinini nibwo natashye nari ngeze mu mwaka wa kabiri secondaire hari hagiye gushira umwaka kugira ngo nge mu wa gatatu nkore na tronkome ubwo mva ku ishuri ngeze mu cyaro cyangwa se mu rugo nsanga isambu yarayigurishije nsanga n'inzu Caritas yamuhaye yarayigurishije ahita yizira I Kigali icyo gihe hari ubuyobozi bw'abantu bitwaga ngo ni bakonseye wa bibiri mu mwaka wa bibiri na gatandatu na gatandatu ubwo mbaza abantu mukuru wanjye yagurishije iyo sambu bambwira yuko mukuru wanjye yayibagurishije nyine nta kindi ngomba kubaza yagiye I Kigali ngeze kwaba bashiki banjye bashatse nijoro rero barambwira ngo mukuru wawe yagurishije isambu atubwira yuko azakwitaho none genda umushake ibyambaye icyo gihe numvaga I Kigali nkumva ari ahantu hafi byatumye mva aho ngaho mu rugo nze Kigali gushaka mukuru wanjye na ntabwo nari nza ahantu mushakira gusa numvaga turi buhure numvaga ninge ari Kigali ndi buze kumubona hanyuma mba mvuye I Nyagatare mu murenge wa gatunda aho ngaho namaguru ngenda nageze I Nyagatare mu mujyi bunyiriyeho gatatu ndaraho bwije ngeze ibaraye bacuranga indirimbo bitaga zakiri wa nzenze za domboro ya soro ndakomeza ndasa amahirwe nageze I Kigali ariko nahageze ndaye mu nzira iminsi 13 naje n'amaguru amaguru yari yari yarabyimbye umusatsi waracuramye utategaga rifutika imodoka zabagaho urabona icyo gihe iyo umuntu afite ibibazo hari n'igihe ibibazo umuntu agira bimukururira mu bujiji bikaba byatuma niyo rifuti yatibuka yuko ibaho abona imodoka zihita abona imodoka zihita cyane yuko ni imodoka ntabwo twari tuzimenyereye kandi twari duturutse mu cyaro numvaga umutwaro wanjye ari ngiye ugomba kuwikorera
ubwo ndaza ku munsi wa 13 nari ngeze ahantu bita ikabuga ikabuga ya Kigali hari ahantu gare yahoze pfu numva hari abantu bahamagara ngabantu ngo bagiye ngo 19 ngo bayagera 15 bakagiremera ngo nimuze tugende ubwo nibwo natambutse njya mu modoka nta mafaranga mfite ariko numvaga baduhamagariye kudutwarira ubuntu numva ndishimye ndanezerwa ndavuga ariko abantu b'Imana baracyariho bokabyara cyo giye se Imana wari uyizi Imana nari nyizi kuko nagiye ku ishuri kwiga secondaire ndu muyobozi wa korali muri ADPR muri paruwasi ya Karama mudugudu wa Rwensheke abantu nayoboraga muranzi baranzi nokunje mu modoka rero ninjira mu modoka shofera yihi kiboko turagenda tugeze 19 nabantu musigara 19 nabasigara ku murindi mwishuri umutima uranjya umutima uransimbuka mukozi wimu umutima waransimbutse ndavuga nti se amafaranga ndayakurahe ndangije nongorera kumva yeri nurabizi ko na mafaranga mfite ndamwongorera kumva yeri ahita neza abantu nicyo re nimbonye umuntu winjana mu modoka na mafaranga afite shofera arahindukira arandeba mukundeba arambaza nese uvuye ni ngiye mvuye Nyagatare ni none se urabizi neza yuko I Kigali bajye mu modoka z'ubuntu ndabwira ariko rero namwe rwose muransetsa ariko muranambabashe nge numvishe muhamagara ngira ngo mubatwarira ubuntu nkurikije n'iminsi nari maze ngenza amaguru shofera araseka arangije abwira kumva yeri nicyo cyano gicunge ni nekive mu modoka nicyo cyano ukomeza ugicunge ni turagikomezanya tukijyana ewe data we ku mutima ntangira guhereza imana icyubahiro ni haleluya nini bashaka banjyana ubundi nzi yonja ubwo barakomeza baranjyana tugeze 19 cyacyana kiracyarimo ni kiracyarimo ku murindi cyacyana kiracyarimo ni kiracyarimo turakomeza tugera Remera tugeze Remera imodoka yose rigeze muri gare barukuri abantu bavamo mba mvuyemo n'ibirenge byanjye n'ubuturage bwose nangira kureba imodoka wari wambaye inkweto ariko nari nambaye inkweto ariko kubera ibirenge bye byarabyimbye nari narazikuyemo nzitwara mu ntoki nuko mva mu modoka ndeba imodoka muri gare uyu mweru y'umukara ndacyanganyikirwa mbese nk'umuntu ugeze Kigali murabyumva umuntu ugeze Kigali bwa mbere umujyi wose ugezemo bwa mbere wa muntu we bimanza kugucanga nuko mbonye umuryango usohoka wa gare ndasohoka nk'uko abandi bose bari gusohoka manuka wa muhanda wo kugiporoso ngeze hepfo mbona ibintu bitukura biri ku myatsa iki cyatsi icy'umutuku n'icy'umuhondo nabo n'icy'umutuku kimuritse imodoka zigahagarara nanjye ndavuga nireka amagarare ubwo imodoka zihagaze hatoya ntaza kugenda bakankubita ibirenge kandi imana yarangiriye neza nkaba mvuye iburasirazuba na muntu ungiriye nabi muri kwa guhagarara nyebutse ngo ndebe hirya hepfo ya sitasiyo ya essence kuri banke populaire mba mbonye mukuru wanjye ndavuga ni haleluya umusatsi wari waracuramye mukuru wanjye mu kumubona nirukanye ngo muyambire aranyitaza mukuru wanjye yitwaba Imana Bernard mu kunyitaza ndamwibwira ni njyewe Aroni nseka nabo murumuna wawe bucura bwanyu dore ikarita y'ishuri ngiyi mvuye ku ishuri banyirukanye ngo mama faranga gusubira ku ishuri kandi urabizi tugiye gukora ikizamini
kandi nageze mu cyaro nsanga isambu warayigurishije nsanga ninzu warayigurishije ariko utaragira n'icyo nkorera nzarira nanyishi ushatse wangurira mata arambwira ngo n'amafaranga afite yo kungurira mata numva ndababaye ndaturika ndarira mukuru wanjye aratambuka aragenda nange nekereza yuko agiye kunsiga mba mufashe ipantaro ni reka reka utansiga kandi ndibuze gusubira ku ishuri aranyishikanuza ngwa muri kaburimbo akananwa ngakubita muri kaburimbo ndagasenura mukozi wima nahuye n'agahinda gakomeye cyane numvise isi nyizengurukiyeho ariko man iyabo warura hanga ngo nkubaze niba atari wowe wandemye ndashimira imana abantu nahuye nabo nageze mu mujyi wa Kigali nsanga harimo abantu batandukanye aba mama mbese Kigali iragendwa n'abantu benshi aba mama barandeba babonye ibimbayeho bangirira muhe ujamereje inote y'ijana bama amafaranga ngwiza amafaranga 25,000 ndashimira abantu baba mama abantu baba mama nubwo ari bo batubyara ariko bagira nimuhe bangirira muhe mukuru wanjye amaze kunsiga polisi iraza nubaye iki barabisobanura nese waruvuye hehe inarimvuye iburasirazuba hanyuma ariko polisi yaje mukuru wanjye akihagase mukuru wanjye arangije abwira polisi ngo ngiye ngo ndi marine ntabwo nari nzi icyari cyo mpita mbabwira narambeshyeye nerekana ikarita y'ishuri ningiye ndi umunyarwanda nimvuka mu Rwanda ningiye ntabwo ndi uwo muri mari mvuze ngo ntabwo ndi uwo muri mari baraturika baraseka mbona baransetse nibaza ibyo mvuze noneho bamindura umusasi niko kunsiga ngo barigendera icyakora umushoferi umwe yaraje arambwira ngo ngwino muheri ifuti mugeze nyabugogo dorugize amahirwe ubonye udufaranga utege usubira iwanyu cyo gihe wacu Nyagatare hajyaga imodoka ebyiri zonyine iyo umugabo witwa Fonogo n'iyo umugabo witwa Safari batahantu hitwa ikarama ngeze nyabugogo nsanga imodoka ya nyuma na nyuma ijya Nyagatare yagiye niko kurara muri gare bigeze saa sita z'ijoro ndasohoka negama ku muryango wa gare umutima urambwira ariko wabaye utembatembera ko hari hirya wenda wabona ho kuryama ngeze imbere gatoya hari ikiraro kijya mu gasi cyata murakize kivuye Nyabugogo icyo kiraro nicyo ninjiyemo hari ukuntu amazi aca ahantu agacukura akantu kameze nk'akavumo ninjiye muri ako kavumo hanyuma ndyamamo nsangamo ikarito bigeze nka saa munani mbona abandi bantu bansanzemo z'ijoro ndavuga ariko se namwe ibyo babayeho byambayeho baranseka ndavuga nimuze turyame imana izatugirira neza baramfashe barankubita kumbi ni za marine mbonye baramfata barankubita bankuramo ipantaro bankuramo umupira udufaranga baratwara nsohoka muri bwa buvumo muri cyakiraro hariya mu gasi cyata nambaye ubusa meze nk'uko navutse ngeze mu muhanda wa kaburimbo imbeho iri kunkubita mita mfatwa na polisi nyisobanura ibimbayeho kagakarita k'ishuri se ko bari bakagusigiye reka ndabagatwariye muntu za muri yapanara n'amafaranga polisi ndababwira ni ntago ari mwebwe mwarimu maze kumesha udufaranga banyambuye hari yiremera mbabwira ko mukuru wanjye anyihakanye nkagira ngo polisi yiremera niyo yaje gukorera Nyabugogo ntabwo nari nzi yuko Nyabugogo akorera polisi yaho niremera agakorera polisi yaho mu muhanda baramfashe bahite banshyira muri panda gare banshyiraho n'ipingu feri ya mbere ahitwa kwa Kabuga igikondo
kwa kabuga ngezeyo banyinjiza hano mu kintu kimeze nk'igihode mu kizu kinini ngubwo baramfunze ngezemo barankubita wa mukozi w'Imana bibarankubise ndakubitwe iki kibuno cyarakubiswe iki kibuno murewe iki kibuno nubwo mutakireye ariko iki kibuno cyarakubiswe ndashima Imana nubwo bankubise nago napfuye nahafungiwe amezi atandatu ku munsi bankubitaga inkoni 60 ntabwo wigeze wisobanura uvuge kuri n'umunyeshuri burya ikintu gisobanura umuntu no buzima arimo iyo ufatiwe mu nzererezi uba witwa inzererezi nange nari mfashwe nka marine cyangwa mfashwe nk'imbobo icyo gihe babonaga yuko n'ububobo mugani bundiho nakuntu nisobanuraga kuko ibyo navugaga byose nago babyumvaga byatumye bangenera rasiyo y'izo nkoni ndababwirani rero kuko bitwa nge nago nabimenyereye mumba barize inkoni muzime mu byiciro nese urumva twaziguha dute basi mu itono mungubite 20 saa sita na 20 nimugoroba 20 baranyemerera mu gitondo bakankubita bakanendeka abantu imfungwa ngenzi zawe zikagufata zikagutendeka undagajya ngo gafata umuhindi warakireta gakubita barankubise hari yahana igikondo kwa kabuga muri gereza narahakubitiwe nzira ubusa amezi atandatu ngira umugisha n'amahirwe Imana ibana nanjye ikajya inganiriza yanganiriza nkumva ijwi ryayo nkayisobanuza nkumva ikintu ishatse kuvuga natangiye kuvugana n'Imana mu mwaka 2007 Imana ikanganiriza ikavugana nanjye nkumva yuko ivuze nkahanurira umuntu yuko azava muri gereza agataha undi namuhanurira ngo ejo bazagukubita bakwici yakubitwa gapfa kuko baragukubitaga kugeza ubwo rasiyo bakugeneza ishize waba urupfu gapfa ariko ndashima Imana nago naguyeyo ndashima Imana nago naguye aho hantu tukajya tujya gufata imungure bakaguduhungure tutuzuye nahangaha rimwe na rimwe wadutereka aho ugomba kudutereka inda ibiheri imbaraga sabikajyamo nuri bubarobanure ngindanga imbaraga sibiki nibiki byose ukirira kwa kabuga havuye ute waje gusubira ku ishuri kwa kabuga navuye yo nabwo naje gusubira ku ishuri ahubwo nahise mfatwa n'umugira neza n'umupolisi ubu ngubu ndumva akorera I Kanombe ariko ubu asigaye aba muri RIB arandera nk'umwana mu rugo ni naho natangiye kugira ubu byutse no gukorera Imana cyane nshingiye ku byambayeho ndavuga ni burya manu zikurinda burya nitunakorera Imana tujye tuyikorera ariko tuvuga ngo haraho yadukuye nabo tubibwira babimenye yuko haraho yadukuye urugendo rw'ubuzima bwanjye mwarwumvise ni rurerure kuva icyo gihe wajya kuba muri urugo rugo rwo mu polisi wahise incukubiri n'ishuri nahise incukubiri n'ishuri nsa naho nangiye akazi ko mu rugo ariko nibamembaga kuko nanemeye kwitwa umwana mu rugo ariko barakwambikaga ukarya bakagufata neza baranyambikaga nkarya bakamfata neza nuko ndabyakira ndabyishimira umuntu ugeze mu wa kabiri segondera batekereza kuri ejo hazaza cyo gihe wowe bagutunze nk'umwana watekerezaga ko ejo uzakora iki ndabona unambaye impeta waje gukora utubukwe natekereje ejo hazaza ariko manje guhanurirwa n'umugabo witwa Urukundo Ezekiyeli bakunze kwita guma ku birindiro n'umuhanzi namusanze ahantu ku cyumba cy'amasengesho 19 aramanurira arambwira ngo uzaba umukozi w'Imana ni ibintu waciyemo byaragukomeje ndamubwira nurakoze cyane arangije arambwira ngo uzaba n'umuhanzi usohora indirimbo ariko gatoya nari naranditse indirimbo nshingiye ku mateka y'ubuzima bwanjye ivuga ngo mana ugabanye imisonga igabanye imisonga ubu ndi umuhanzi w'indirimbo ivuga ngo imana igabanye imisonga yuvuze kuri umuhanzi kuvuga indirimbo nyine gitwumvisha agacire refure gusa indirimbo refure iravuga ngo igabanye imisonga di igabanye imisonga wa iyitaraza gusubiza igabanye imisonga
ugura ishati ya 200 wayigeza mu rugo ukayitera ipasi ukambara ukaberwa ukajya gutembera wagera mu muhanda ukumva baragusinyaye hagarara mwene data utugurize bitanu bakagira ngo uri bosi bakagira ngo urahembwa nuko witeka yagabanije imisonga ko n'uzahari cyeri shati za 200 wenda zikibaho ubu ngubu ntekereza kutana yibona iyo ndirimbo birumvikana ko hari ya kera imana iguhereza umugisha waje kuba kutwe urugo muri makeya waje kubona icyo ukora cyo gihe uba muri urugo rugo baje kukwishyurira imyuga suriga nyine ubona ubuzima ku buryo ugera no kukigero cyo gukora ubukwe kigaragara cyo uri umukozi w'imana twabyumvishe twanabibonye n'indirimbo ariko bitewe n'impamvu zuko tutarambura buri kimwe cyose byibura ca muri ubwo buryo tubwire nuko waje gukora ubukwe ya naje gukora ubukwe mvuye mu rugo rugo ari nabwo naririmbaga iyo ndirimbo ngo igabanye imisonga mu cyumba cy'amasengesho umuntu umwe yiyemeza kuyikora muri studio nyikorera muri Star Unity studio ku Murindi ndayisohora iryohera abantu inanga mu binyama ku maradio hari abantu benshi batari bayumva ariko narayisohora hari abantu bashatse kuyiyitirira barimo ngabitwa basibomana babamotari ngo basibo babamotari barayiyitirira mbese igabanye imisonga barayiyitirira kuko yarakunzwe ariko ndavuga nariko mana urabizi neza yuko indirimbo ariho wayimaye haleluya ndavuga ni mana uhabwe icyubahiro yewe banayikorera n'amashusho sibye yuko hari ukundi kuntu nzabikora birenzeho nimbo n'ubufasha iyi barayiyitirira baranshishura ariko nimbo n'ubufasha nzayikora biruseho kuko mfite n'izindi nyinshi kandi zikoze ku mitima y'abanyarwanda no ku muntu wese ukurikira ijambo ry'Imana urwo rugo rero nyimara kuruvamo nagiye nkora ivuga butumwa hirya no hino nsengera abantu nasengera abantu bananiwe kubyara bakabyara nasengera abantu bafite ibyifuzo bagasubizwa uwo mukozi w'Imana witwa Rukundo yabibabwira nasengeye kaka wiwe yararwaye kanseri Imana imukorera igitangaza kanseri tuyirukana mu izina rya Yesu yimakire ku Murindi wari warananiwe kubyara yaramaze igihe kinini yarabuze urubyaro ndamusengera Imana ikora ibitangaza arabyara ni benshi twagiye dusengera Imana yo gusengera abantu irambwira ngo iyi Imana ndayiguhaye nayo uzajya uyikoresha ndashimira Imana yuko ngeze ku rwego rw'uko Imana iri kugenda yiyubahisha Imana ishimwe cyane muri uko kugenda usengera abantu se niho havuye n'ubushobozi bwo kuba wakora ubukwe havuye ubushobozi bwo kuba nakora ubukwe niyo mpamvu mbabwiye ngo gukorera Imana nani nayikorera ngo biyimarire iki nayikoreye se byayimarire iki ahubwo ngewe ndu umwana wayo kuko gukorera Imana turikorera ubundi niba nkoreye Imana neza nuko uvuga ngo nuburinzi kuba ndiho nuko ndu umukozi w'Imana na mukuru wanje yanyihakanye cyo gihe atekereza yuko wenda ubuzima bwanjye buzaba bubi nzapfa ariko kugeza isaha ndiho kubera guhagararana n'Imana mukuru wawe se mwaba mwarongiye guhura mugasabana imbabazi ukamubaza n'icyamuteye gukora biriya bintu mukuru wanjye yageze ipfunwe zo kuba twakongera guhura kuri telefone turavugana namubwiye yuko namubabariye kuko nago navuga yuko ndi umuntu w'Imana natunze imbabazi muri njye naramubabariye ubwo rero ndabizi neza yuko nawe yabyakiriye kandi ndumva bakozima ubu mu muryango w'iwacu ni nka hari ngiye ukomeye kuko umuntu w'Imana niwe muntu ukomeye ubundi abandi bose nta kintu bari cyahubwo umuntu w'Imana niwe ukomeye niba hari ikintu Imana igukoresha kikemera ukavuga Imana igashyigikira ibyo wavuze uri umuntu ukomeye mu muryango w'iwanyu ndashima Imana rero n'umuntu wese wakumva agize igitekerezo cyangwa se afite icyifuzo akavuga ngo arashaka ngo amusengere ndahari nimero yanjye ni 078 63 49 210 icyo waba urwaye cyose icyo waba ubuze icyo ari cyo cyose uko mbese uruhande satani yaba yaragushyizemo rwose agashaka ngakugira igishyitsi azajya yihanagurizaho icyo gishyitsi turakirimbura mu izina rya Yesu
reka dusenge imana kubw'ibyo yankoreye nawe ugira umwete nishaka ryo kumva ko iyakuye nseka nabo Aaron mwaburi ya buzima akaba ari ku rwego ariho nangi zangirira neza imana nigeze nsoma Mariko ibiki 9 haravuga ngo umurongo waho wa mbere ngo nabwo imana izemera ko wowe ukurikiranye iki kiganiro ukurikiranye iki cyigisho uzava mu mubiri itakugiriye neza kandi zakugirira neza ibyo yagambiriye kera nagari ibyo igambiriye none ahubwo nibyo yagambiriye kera kuva kivuka ari kinyi imana yakugambiriyeho rero satani nabwo yariganya ubuzima bwawe ng'Imana ibyemere kandi ari kimana yakugambiriyeho ikinyi imana yatugambiriyeho rero nicyo iturindiye kandi ni igisohoza abari muri area yawe abari impande zawe cyangwa se abakuzi bazavuga ngo burya ko kw'Imana iratabara ni wowe rero ugiye kuba indorerwamo yuko Imana itabara koko reka dusenge imana reka dusenge imana ariko ngize umugisha umuntu umwe yarambaje ngo uhuye n'Imana wayibwira iki muye n'Imana nayibwira ati mana rero wabanye nanjye ariko wokabyara wungiriye neza ni wazakora ikosa ryo guhomba umuntu wari we wese hano muri iyi si nahubwo wabarwanaho bose bakabona ubwami bw'Imana icyo nari nshingiyeho nuko satana atajya arema abantu bose baremwe n'Imana satani narekura ubuzima bw'abantu bakira ubwami bw'Imana satani nave ku buzima bwawe ukorane n'Imana satani nave mu mibereho yawe wakira ubwiza bw'Imana satani nakurekure topa la sala bini manga yasika satani narekura ubuzima bwawe satani narekura imibereho yawe satani narekura ubutunzi bwawe satani narekura abana bawe kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwamamara Imana yo mwijiri bahereza umugisha reka dusenge Imana murakoze cyane Mana mu izina rya Yesu uri Imana yacu bwite twaragukurikiye uradukunda natwe turagukunda ukomeje kuturindira mu buzima butoroshye ubuzima nyagora ku mwera wa Isiraheli umuntu abamo agahangayika ndagushimiye ko wabanye nanjye ukaba warankoreye ubukwe nkaba ndiho mu buzima wishimira namanje kuvuga ngo ugabanye imisonga iyo utaraza gusubiza kandi koko umuntu avuka ariraga kuraganya gafatanyuzwe ariko muri Kristo Yesu mwana wawe waduhaye ngo twitangire ku musaraba dushimiye ibyadukorera umunsi ku munsi rero aba bantu bumvisha ubu butumwa bahumugisha bukore ku mitima yabo abafite ibyifuzo bitandukanye nkuko waduhamagaye ukavuga ko uzadukoresha iby'ubutwari niteguye kuzafasha umuntu wari we wese uzumva iki cyigisho yarwaye ababaye agize ubuhe kandi ndabizi ko ari utanga imibereho mizima uganze wubahwe aba bagaragu bawe badufashije kugeza ubutumwa ku banyarwanda ukomeze kubagurira imbago ukomeze kubagurira imbago ele jele boya kuta Yesu we ukomeze kubagurira imbago kuko bafasha imitima ya benshi bafasha imitima y'isi yose bafasha imitima mwami komeza kubagurira imbago uyu mubyeyi unkurikiranye uri kubabazwa ninda utwite umuhe kubya lezele bona yakita mwami imana igira neza ni wewe ugira ibyo ukuru ukagira ibyo ushiraho aba babyeyi batwite badukurikiranye reka babyeri nk'abaheburayo nibazabarwa kuko bagira uwo mugisha bikomotse kuri aba bagaragu bawe ba vision tv mwami imana igira neza umugisha wawe reka usakare mu isi yose usakare mu banyarwanda kandi narabibonye mbona uhagurutse abantu b'intwari biteguye kukuvuga neza warangiza nyagura ku ngoma ubwoko bwinshi bukaguhindukirira ndakwinginze muri ibi bihe ndakwinginze mu bihe bizaza nanjye uzangire muri bimwe muri abo bakozi bawuhagurukije kandi unkomeze unyambike imbaraga ngaho uganze amaraso yawe nakomeze kunyuhagira komeze kumburiza amahoro mu byaha kuko nawe utakora ibyaha
umburize amahoro mu byaha ahubwo ume kugutunga mu mutima ubwoko bwawe bujye bukurikirana ibi biganiro niburangiza bugubwe neza ndagushimira ku gisasiro naveho ndagushimye nyagwa ku muri wa Israheli yuko hari abantu benshi wambukije urugendo rw'ubuzima bubi ukabageza mu buzima bwiza ngaho rero ganza ukomeze wamamare mbisabye niringi zina rya Kristo Yesu watuwambiye ku musaraba amen mwakire umugisha n'amahoro y'Imana murakoze cyane.